ahuye n'abanyamakuru aracyari hano atangiye kubabwira arababwira atari ku nta kuntu nari kwinjira mu gihugu ngo simbanze kuza kunamira inzira karengane ziri hano atariko iyo witegereje usanga hari abandi bantu batibukirwa hano usanga hari ibindi byaha hano bitibukwa biragaragara ko inzira y'ubwiyunge ikiri ndende iracyari ndende kandi koko urebye abantu bishwe muri iki gihugu ntabwo ari ikintu cyahita kirangira ako kanya nanone niyo urebye usanga nta ngamba ya politiki ihari ifatika yo gufasha abanyarwanda kugera ku bwiyunge kuko nk'ubu hano turareba kuri uru rwibutso ruragarukira mu by'ukuri ku bantu bahitanywe n'itsembabwoko ry'abatutsi haracyari uruhare rundi rw'itsembatsemba ryakorewe abahutu kuko nabo barababaye abantu babo bishwe nabo baravuga bati mbese ibyacu byo bizagerwaho Intsinzi TV hano tuzi icyaha kihibukirwa ni icyaha cya jenoside icyo cyaha cya jenoside nta kindi cyaha kingana nacyo nta kindi cyaha kijya ku rwego nacyo ntiwihanganye ngo unasoke urenga irembo cyangwa se nk'uko byagenze mu minsi ikurikiyeho ngo ujye gutanga ibiganiro ku maradiyo n'abanyamakuru aba ariho uzabivugira oya ubivugiye hano hakaba nanone manifeste ya RDR ngira ngo niba ntibeshye utashoboraga kwinjiramo utashoboraga gusinya utemeye yuko habaye jenoside ebyiri ibyo nabyo ntago byashobokaga ahangaha rero ni ahantu madame Ingabire yaburanishijwe igihe cyo kubisobanura bikajya bimugora Intsinzi TV arambaje ati ku nsanganyamatsiko uyu munsi turi kuganiraho Ingabire Victoire nk'umuntu wamukurikiranye mu rubanza mu manza zombi yabyitwaye mate cyangwa se abikora ate ngira ngo ikintu cya mbere ni ukuba avuga ko ari umunyepolitiki ni ukuba avuga nk'uko uyu mugabo uri hano yabitubwiye ashingira ku bwisanzure mu gutanga ibitekerezo niba mwibuka neza ageze ino ikintu cya mbere yakoze ni ukuza hano ku rwibutso kuza ku rwibutso aje kunamira jenoside yakorewe abatutsi bivuze ngo utitonze jenoside yakorewe abatutsi arayemera ni nacyo gikorwa cya mbere akoze araje ageze hano araje arasuye araje arabunamiye araje ashyizeho indabyo kugeza kuri ibyo bikorwa byose nta kibazo kirimo ariko noneho icyo gikorwa kirarangiye ahuye n'abanyamakuru aracyari hano atangiye kubabwira arababwira atari ku nta kuntu nari kwinjira mu gihugu ngo simbanze kuza kunamira inzira karengane ziri hano atariko iyo witegereje usanga hari abandi bantu batibukirwa hano usanga hari ibindi byaha hano bitibukwa hano tuzi icyaha kihibukirwa ni icyaha cya jenoside icyo cyaha cya jenoside nta kindi cyaha kingana nacyo nta kindi cyaha kijya ku rwego nacyo ntiwihanganye ngo unasoke urenga irembo cyangwa se nk'uko byagenze mu minsi ikurikiyeho ngo ujye gutanga ibiganiro ku maradiyo n'abanyamakuru aba ariho uzabivugira oya ubivugiye hano
ha handi hibukirwa genocide icyo cyaha ni ushaka ko hibukirwa ni nako ni ubona ko hatibukirwa nibindi byaha aho ngaho rero utahitondiye harimo mu gifaransa navuga ni subtilité yo kumva yuko umuntu waje agambiriye kwibuka genocide yakorewe abatutsi akava mu ndege agahita za hano utitonze ntabwo wabona yuko harimo no kuyipfobya ushaka kwishyira ku rwego rumwe n'ibindi byaha ni ukuvuga ngo ibyo bindi byaha urabizamuye ubishyize ku rwego rwa genocide cyangwa se genocide urayimanuye ushyize ku rwego rw'ibindi byaha nyamara ibyo ntibishoboka ntibishoboka kuko genocide irukwayo ngira ngo no mwiburanisha icyo kibazo ni nangiye wakibajije kubera iki utihanganye wunamire izo nzira karengane nkuko wabivuze aba ari cyo gikorwa cya mbere ukora ukigera mu gihugu noneho nyuma yaho ugende ujya ahandi kubivugira ahantu hibukirwa genocide ukaza n'ibindi byaha byabaye ikibazo aho ngaho ntekereza yuko abantu bagomba kubyitondera kuvuga uti ndi umunyepolitike kuvuga uti nitwaje ubwisanzure mu kuvuga ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ariko ukanyuzamo ukaminimiza cyangwa se ugapfobya ntuhakana ugapfobya ukagabanya ubukare cyangwa se ukagerageza kuvuga ko hoya hari n'ibyindi byaha byakozwe nabyo byari bikwiye kwibukirwa hano niba rero umuntu ashobora kuvuga ati icyaha cya genocide icyaha kibasa inyoko muntu icyaha cy'intambara cyangwa se ubwicanyi busanzwe bwari bukwiye kwibukirwa hamwe n'icyaha cya genocide nta gupfobya kutari uko nguko icyo ni kimwe ubwo noneho tugeze mu rukiko icyo cyaha tukiburanyeho aravuga ati ariko ngira ngo Dimitri amaze kubivugaho ati habaye genocide ebyiri ati sijye wabivuze nuko nguko buri gihe yavugaga n'abandi babivuze bati mu rukiko bati sobanura genocide ya kabiri ati hari mapping report irahari mujye kuyisoma abarayizanye ati ivuga yuko muri Congo habaye genocide yakorewe abahutu bakamubwira bati bisome yajya gusoma akavuga ati nubwo bavuga yuko hari inzego zizabyemeza tutise ko wisomeye yuko bavuga ko hari inzego zizabyemeza zibifitiye ububasha zikaba zitarabikora kubera iki uvuga ko uyu munsi imbere y'urukiko habaye genocide ebyiri bikayoberana kuko hari ibyanditse hari n'ibyo amaze guhamya baturahamya ko habaye genocide ebyiri ati habaye genocide ebyiri kuko barabivuga babivuga heze yasoma agasoma ibindi bigaragaza yuko mu myumvire ye mu bitekerezo bye we nuko abyumva nubwo bitaremezwa nubwo bishobora kutaremezwa ariko byarabaye hakaba nanone manifeste ya RDR ngira ngo niba ntibeshye utashoboraga kwinjiramo utashoboraga gusinya utemeye yuko habaye genocide ebyiri ibyo nabyo ntago byashobokaga ahangaha rero ni ahantu madame Ingabire yaburanishijwe igihe cyo kubisobanura bikajya bimugora igihe cyo kubisobanura bikajya bimugora ashaka kugaragaza yuko n'uburenganzira bwe ngo nk'umunyepolitike nk'umuntu uvuga cyangwa se utanga igitekerezo uko abyumva kugenda avuga n'ibyo abantu bamubwiye aho ngaho niho haje no kuzamo icyaha cyo gukwirakwiza ibihuha kugendera ku maraporo yo hirya no hino imiryango runaka ari uhakana ari upfobya ari ubyemera byose akabizana akabigira ibyo nk'umunyepolitike yarangiza akabyamamaza
ahonga horero na hantu twi nk'abashinja cyaha twagombye kwicara turashishoza kwagombye kwicara turashakisha kuko ako kandi navuze subtilité ubwo bwenge bwo kumenya gupfobya gutesha agaciro ikintu runaka ariko kumugaragaro bigaragara yuko atari byo ugambiriye kuko niba naje hano nkaza kunamira abashyinguye hano biragoye utitonze kubona ko nyuma y'amagambo ndi bukoresha mu byukuri nari naje nje kugaragaza yuko ibibera hano bihuye n'ibindi ari ibintu navuga bisanzwe nubwo naje mbyitwaje ariko ni ibintu bisanzwe hanyuma akavuga ati nk'umuvugizi wa guverinoma ingabire mu mubona mute ingabire guverinoma imufatite ndagira ngo manze sobanure yuko ingabire hari ibyaha yaketsweho ibyaha bikorerwa iperereza ibyaha abibazwaho yunganiwe kuva yatangira ndetse niba nibuka neza iki cyaha cyo yigeze kugikuranwaho mbere aranafungwa arafungurwa by'agateganyo ariko haza kuziramo ibindi byaha araburanishwa mu rwego rwa mbere yunganiwe n'abavoka yihitiyemo turaburana aza no kugeraho yivana mu rubanza yivana mu rubanza yibwiraga yuko niba yivanye mu rubanza urubanza ruhagarara ruranga rurakomezwa ahamwa n'ibyaha ubushinjacyaha burajurira na warajurira hagaruka mu rubanza mu rukiko rw'ikirenga arongera araburana turisobanura kugeza n'igihe ibihano babyongereye arafungwa amaze gufungwa igihe kiragera asaba imbabazi ariko hagati aho ngaho nibutse yuko hari n'ibaruwa ye yaranditse yandikiye perezida wa repubulika avuga ati kwemera icyaha gusaba imbabazi no gusaba gufungurwa iyo baruwa yanditse urubanza rugitangira kubera impamvu ntajyamo hano irabikwa nyuma urubanza rugiye kurangira iza kugaragazwa mu rukiko ngarutse rero ko nyuma yo guhamwa n'ibihano amaze no gufungwa nyuma y'imyaka 8 asaba imbabazi perezida wa repubulika perezida wa repubulika bifitiye ububasha iyo urubanza rwarangirwa abayitegeko arazimuha uyu munsi ari hanze guverinoma y'u Rwanda imufata nk'abaturage bose ni ukuvuga ngo ni umuturage nk'abandi ariko ni umuturage wafunguwe ku mbabazi ndetse hari n'ibyo agomba kubahiriza bivuze yuko atabyubahirije amategeko afite ibyo ateganya yakwiringira ingaruka zabyo yanasubira mu buroko atabyubahirije ku rundi ruhande ni umuturage nk'abandi ugomba kubahiriza amategeko igihe cyose amategeko u Rwanda rugenderaho ntabwo ari hejuru y'amategeko bivuze yuko aramutse arengereye yakurikiranwa nk'uko undi wese yakurikiranwa numvise yuko twumva yuko hari ishyaka ayoboye yashinze ibyo ari byo byose amategeko y'u Rwanda afite ibyo ateganya kugira ngo amashyaka yemerwe afite ibyo ateganya nibushatse n'ejo bundi kugira ibyo bikorwa ukora bya politike iyo ufite kaze judiciaire cyangwa se hari ibyaha byaguhamye amategeko afite icyo ateganya nta kindi kirenga rero cyangwa se nta bundi buryo guverinoma y'u Rwanda imubona nk'umuturage nk'abandi umuturage wakurikiranywe agahamwa n'ibyaha agasaba imbabazi agazihabwa na perezida wa repubulika nk'uko itegeko ribiteganya agafungurwa akaba ari hanze afite ibyo agomba kubahiriza ndetse agomba no kubahiriza amategeko cyane cyane ko hagize n'ibindi byaha agwamo bishobora kuba impamvu zakongera ibyakongera n'ibihano aramutse yongeye kuburanishwa.